y'umutoza biri mu maboko y'umutoza. Manchester United sidike ino season imaze gutsinda ibitego bitanu mu mikino itandatu, itsindwa ibitego umunani. Ku munsi wa gatatu deja agiye mu mwenda. Wongereho nkunganiye imaze gutsinda igitego kimwe mu rugo. Oti na mukinyo wa Manchester United uratsinda igitego kirenze kimwe muri Premier League. Urumva yuko nyine ibitego nyine. Cyo bibazwa nde? Umutoza. Yari performance ni umutoza. Marcus Rashford yatsinze kimwe, Amadi Dele atsinda kimwe, Joshua Zirikiza atsinda kimwe, Matis Delete atsinda kimwe na Leandro Garnacho atsinda kimwe. Ngo ubusatirizi bwayo bakinga ibimbere bayo na mukinyo uratsinga itego kirenze kimwe. Nka Chelsea ifite abakinga amaze gutsinda hat-trick. Chelsea wivuga Chelsea. Eh. Chelsea. Byongeye. Manchester United nubwa kabiri itangiye nabi muri Premier League aho mu mikino itandatu ifite amanota 10 mine. Amanota 7. Kiri itandatu ifite amanota 7. Iri kwa ya 13. But ibi ngibi nabyo nakizere bitanga ku mutsi wa gatandatu wakiwe ni 32. Abafana ba Manchester United batangiye kugira impungenge bati top 4 yo izashoboka. Kuko ikipe ya kane irarusha Manchester United amanota 6. Ariko hagati yayo na Manchester United harimo amakipe umuba. Harimo amakipe umuba wenda n'imikino nakoresha ya context she yavugaga kuri police haracyari kare. Nibyo. Yego haracyari kare. Gatandatu. Ariko ari bitandatu utsinze ibiri ukanganya umwe ugatsindwa itatu ari bibiri mu rugo niyo ariko narigiye kongeraho iyo waruvuze ariko ntago bishobora gutera impungenge kuri uwo mufana wayo vati igikombe twatwara ni big 4 tukuza amakipe top 4 twagerayo uje urebye intangiriro dufite kuko ndabihera cyane no kuri iyi myaka ibiri ishize niba uri umutoza bakubwira abakwanariza natwe tuyireba tuvuga ati mu byukuri na upgrade nta gutera imbere guhari noneho birakubitiyeho n'intangiriro ugize uyu mwaka itari nziza mbi yego mikiri itandatu amanota 7 mu byukuri uwakwicara akaba yakutangira kugira iyo mungenge ntago yaba yihenze kuko umupira ni performance umupira ubera mu kibuga iyo ekipe itarimo iratera imbere iyi ekipe idatera imbere biragaragara byamara kugaragara rero uwagiriye mungenge zo guhera aho ngaho Manchester United ejo muri 33 ku busa ni umukino wa kabiri ukurikiranwa yari itsinzwe imikino ibiri bitego birenga bitatu mu rugo idatsinze igitego byerukaga 2021 bwakeye Organel Social umaze iminsi arimo bitangaza makuru ahambirizwa ya ahambirizwa bati mutima mukiyo mu rutiba giri munge njewe kuri Erik ten Hag uyu munsi tuvugana aya masaha yaza kuba ari mu mwaka wa mbere ibi na pena kuvati no ruka ni pressure y'ubusa turimo turamushyira ni pressure y'ubusa ariko n'umutoza urimo rakabaka sezo ya gatatu urimo rakina sezo ya gatatu duhigo tubi rero Manchester United ikomeje kugenda itwandika sidike kuko dore devos imaze gutsindwa imikino 23. Urumva? Ibitego biri hejuru ya bitatu. Mu mikino irenga 450 kuva Sir Alex Ferguson yagenda. Kibuza gutsindwa ibitego bitatu. Ibirenga bitatu mu mikino 23. Mugiye mu mikino 1052 Sir Alex yabatoje. Ni inshuro 22 zonyine batsinzwemo ibitego birenga bitatu. No nebone sina kimwe cyakabiri kimikino Alex Ferguson yatoje bikwereka uburyo dynasty shobora gusenyuka. No dynasty gusenyuka irasenyuka byo ntago ari no mu mpira gusa no mu bundi buzima n'ubwa politique dynasty iratsenyuka ni kigaragaza ko nishushe byiriza equipe ya Manchester United nishushe byiri buri mukunzi wayo wese arabizi ko mu byukuri bihe byiza byabaye kuri United ni bihe byiza byumvikana igihe kirekire bya Alex Ferguson nyuma yaho statistike sinizo gusa wenda nizo ngizo wateguye statistike zari nyinshi nyuma era ya yo mze Alex Ferguson mu byukuri bigenda bigaragara ko atari statistike ziyivugira kuwayikurikira ku mukunzi wayo ashobora kuvuga ati ese hari room hari icyuma cyuko ibi byose byahagarara ese hari kizere cyuko ikipe ejo izongera kusubira ku bihe byayo byiza warebizo ibi bihe uyu mugabo arimo ubu ndavuga Erik ten Hag uwagirizo mpungenge yaba yabacinka amabere
Sezishize byabaye bibi cyane United bwa mbere muri Premier League yinjizwa ibitego 58 byari bikabije muri sezo. Sezishize muri rusange yatsinzwe ibitego 58 yarangije tsinze 72 ngirango kuko ari mu mwendo w'igitego kimwe icyo gihe. Iyi sezo amaze gutsindwa ibitego 8 mu mikino 6 ntabwo bikabije par rapport y'uko iki gihe byari bimeze kuko harimo na clean sheet amaze kugira. Ariko kuri cyakindiro kigarukaho kinamureba kuko imibare ni imuvugira mukanya David ni avuga gati muri kino gihe mutoza na ubwo agomba kugira icyo yifasha utabona umusaruro byanze yikunze ntabwo iminsi yawe ibari myinshi amaze kugurirwa abakinnyi 16 kuva yahagera abantu bakavuga bati David kuba wakwicaruka mu kritika kuri sezo ya gatatu ko babona ko bitari kubara bafite aho bahera nibuguza abakinnyi 16 bahanyagije jo atubwira watwerekaga miliyoni 700 700 na z'amayero no kuvuga ngo wagakwiye kumaze kugera ha abantu bavuga bati icyo ushaka gukina ni ikingiki icyo wifuza ni ikingiki buriya twe dukurikira umupira ushobora gusomoshora kuri statistique nibindi ariko impamvu nagarutse cyane no kuri kino kiganiro cya Team Sherwood numutoza yatoje hari amakipe atandukanye muri kipe ya Tottenham yavuze ati mungenye nge mfite zikomeye uko ekipe idafite projet de jeu nana isaba none akubanza kwigira inama yo guhagarika kugura totalement majestic ahagarika kugura ikabanza ikidentify uko ishaka gukina kuko bizoroha ko umukinnyi azaza niyo yaba ari mwiza azimirire muri iyo projet cyangwa gwaho ngongo mwisaya yafatwe kuko ntabwo hari inzira nziza nanzira yamushakiwe ishora kutuba yavuga ngo uyu muntu yakina gutya nikasanzwe kina tumuzanye twamukoresha muri ubu buryo mukamwana biganira wumva bakinnyi benshi bagurwa bavuga ngo naganire n'umutoza ambwira uko yifuza kunkoresha mbona ino projet nayijyamo uretse ko nawe ni failure muri coaching ibyo simbitindaho yaza kuba komera abayitwa ya kubivuga byo biroro kubivuga biroro anyway reka ibyo tubirenge ibyo ni bya bindi nyine ngo durungira inama yewe yego durungira inama so gusa ibyo avuga afite point yego ibyo avuga afite point ndetse na kuko shaka kubura n'umuhanga muri punditry wenda byarakunaniye ariko ahanga bari failure y'umutoza jarike ndashaka kubishushanya mu wundi umuntu wari wese ni gute ushobora kuba urugero ku isi umuntu wese agomba kugira identity kuburyo ngiye no kubana nawe biroroshye guhita nkumenya hano no muntu namumenye imyitwarire niyi uburere bwe n'ubu cyana nticyarezwe uyu yararezwe uyu bimeze gutya harako wiidentify umuntu ukamenya utu no muntu n'uyu now ndimo ndibaza kuba ushobora kuba ubanye n'umuntu nk'imyaka 3 ukaba utari wamenya uwo ari we eda uwo muntu ntagasanzwe cyangwa nawe ntabyawe ahindagurika nk'urufu uwo muntu ntagasanzwe kuri karakteri z'abantu cyangwa ubwawe nawe tubwiye ngo kurikirana uwo muntu mutubwirure nawe nta bushobozi ufite bwo kumenya abantu cyangwa uri indangare nawe ubundi nta muntu ushobora kukwihishamo imyaka 3 uwo ari wese wabo bana nawe cyangwa ukurikirana urabyumva ariko noneho iyo umuntu amaze imyaka 3 atanga icyo bita ngo ni mix signals cyangwa ibimenyetso bitandukanye aho uyoberwa identity SDK uwo muntu simbizi imiterere ye biragoye gusobanura sezimwe ebyiri eshatu abantu bakibaza aba bantu bashaka gukina ibiki abantu bakikwibazaho ni ukuvuga ngo wowe mwarimu witwa Tenhag uri umwarimu wa nta kigenda kubera ko abanyeshuri bawe sibyo bayobewe mwa nyine turabona ko n'umwarimu yigisha ikibano bana bacu urumva n'umwarimu yigisha ikibano bana bacu hari ibisobanuro bigoranye ngiye personnel ni ukuvuga ngo narebye ino ekipe nta mutwe yabaga ifite imiterere yayo n'imyubakire yayo bishingiye kuri bari abanyamerika arabireba gukabona n'ubujagari mwabagabo mwe groupe ya Ineos n'abagabo bayirimo ntagara abagabo bayo ibyo barimo abanyamupira na abanyamupira executive bo ku rwego rwa mbere kuri ruhago iba ku isi
ni imitwe itatu n'itanu ihuriye hamwe noneho izi neza urimo urabyumva ababeshi cyo ntagushokuza kuba ariko reba reba bari abantu bicaye hariya bari abantu mu myaka nk'ibiri ishize cyangwa itatu ntago wabonaga wabonaga nk'umusiyo umwe naho ngo w'umusigire abanyamerika biryamiye iwabo ntushokumbwira abantu bicaye hariya bari umwe babiri batatu bane batanu batandatu kugera kuba recruitment manager set pieces manager umva ba abagabo bafite amatitre kandi biticaho bunda bari ya boss sibyo eh so icyo gihe rero kuntu biba bimeze no kuvuga ngo twagusanza aho ngaho ukorera muri no equipe twebwe icyo dukoze duteye intambwe tubanze dukemura ikibazo cyagongaga abatoza mu myaka yose sibyo dukubure dukubura umwanda tugerageze environment tuyigutunganyirize n'ikimenyimenye reka tukongera umwaka umwe ere tukugire no ku isoko no turebye no mu batoza bungirije unatugira ina mu bundi bufasha usaba turabukoze sibyo departement z'ubuvuzi turagerageza ku buryo ubu ngubu nyine so far so good ni imvune imwe nyine yabaye kuko warazirize umwaka ushize cyane eko hari ikimenyetso waba werekana no kuvuga ngo ino group yawe ntaga izi byireponda kuko bigaragara ko wenda ntabwo urimo kubibaha mu buryo bukwiye so CD nta kintu cy'umwanya kigiye ari mu mupira w'amaguru Ten Hag nta kimenyetso na kimwe n'umuvugizi wawe yakwambara fima akagira isoni kubera ko yavuga ati ndakuvugira kuri icyo David ari kuvuga wenda mwunganiye gato kumufasha kugira ngo environment imere neza baramubwiye bati umutoza kugira agomba kugira staff technique nziza abasista kandi beza we yifuza kandi bakomeye turagufasha kureba ayo mazina aragendera abazana abahorandi bavuye gutoza igiciro bya mbere mu kiciro cya mbere igura n'amasezerano yabo baraza batatu bari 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 mu munyafurika y'Epfo Beni Makati barasezererwa baragenda na ba McLaren nabo baragenda Manchester United yari ikibazo cy'ukuntu bakuraga abanyamerika na systeme ziwabo bakozi benshi bayo bakoreraga mu rugo ukabona nabo ni n'umuzigo kuri ekipe kurutuko baba n'ibisubizo cyangwa batekereze 140 hafi barasezerewe abandi bose basabaga kugaruka muri office makoze barengaga 1000 140 barasezerewe baragenda abandi basaba kugaruka muri office kugira ngo akazi korohe harimo no kuvugurura ibiri hariye ariko umusaruro mu kibuga wanze United se ekipe nziza mu busatirizi se ekipe defanda neza transition je bundi bare expose ku mukino w'ikipe ya Tottenham bacyuzuye kuko umutoza aravuze ati carte rouge ya Bruno Fernandes yahinduye umukino ariko mbere y'umukino yataba Timo Werner yataba Solanke Tottenham yagakwiye yuko mbere yuko Bruno Fernandes asoka byari ko ari nk'ibitego bitatu kuza imaje cyane igitego nk'icyambere wo myugariro washobora gutambuka ikibuga cyose muri ibera na numwe ushobora kumureka Ten Hag rero ngira ngo mwese ndumva ubwo turi kuri uwo mujyo icyo abantu bavuga bati ufite match ya Porto United avuga bati resulta ya FA Cup bari kuba baragusezerera nubwo arutwaye igikombe nkuko mwene wanyu Vangare yagiye ako kantu ugashingeho ukanote neza abantu bashobora kwibaza icyo kintu bati ngo kuki yarinze yongererwa umwanya ariko nakubwiye ngo ine ekipa hano yabarezwaga yatumye nabanyirayo ubwabo bakora amadebi misi yose batumvikana sibyo bari batanu mu cyumba kimwe Monaco niho badiskitaga ino gahunda biba ngombwa ko zabaye yabaye ntuza umuyobozi mukuru nuriya ntuza umuhagarare hariya Sadev niho bageze ari batari ko bamaze igihe twirukana nibyo koko ariko namwe mureba aho twasanze nuko buryo n'imikorere yawo bari abatubwo tekinisi bati no mutoza ngiye mbaye ku idirishya naratoza buri munsi ariko hari icyo ntarimo kubona uwo ni Wilcox na mugenzi we ane ato yari kurabizi reka tutitwa ko twinjiye nk'abandi bose dutekereza ko ikibazo ari umutoza gusa sibyo tunamwereke ko banaganiriye n'abandi batoza ayo makuru yarasohotse byose ariko reka tumuhe chance turebe kuko ushobora gusanga koko ikiziba yakoreraga ni ikizu gipfuye ni ikintu kitameze neza bavuze ngo ahantu yakoreraga ubwo yapfaga kubona uyu musaruro reka tuhatunganye ni tumushyigikira tukahatunganya turebe ko byamure hafi urabyumva tukamuba hafi soko bakinnyi bahinduye nyirangamata noze bahindura ama swimming bahindura ama gym bahindura ibintu byose katugerageza araterwa ibintu byose amviriro mibe nziza sawa kiri kibuga ubuse noneho ijambo rindi ryabaririye
So ni kibazo rero kuri byose biragenda bikagaruka bikajya ku biragaruka kuri we bati United namwe icyo giye mwari mufite amahirwe yo gutoranya mu batoza benshi ku isi abenshi babonye akazi aba yarakoresheje interview Antonio Conte afite akazi muri Napoli Deserbi afite akazi muri Marseille Pochettino yabonye akazi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika usigaye ni Thomas Tuchel utarabona akazi bati rero cyaba ari gihe nabwo mutatinda mukikanga ejo Thomas Tuchel haraho yagiye cyangwa se mukanareba ko haboneka undi mutoza ariko nkuko natangiye mbibabwira twe ntago twahamagaye Dani Ashworth cyangwa se Omar Berada ngo tumubaze tuti bimeze bite muri Manchester United afatiye we mwanzuro ku bitangaza makuru byari yabikomeye mu gihugu cy'Ubwongereza birahuriza ku kintu cyo kuvuga ko rwose match ya Porto arayitoza na match ya Aston Villa arayitoza izo match ebyiri ziragena akazoza ke mu ikipe ya Manchester United Safite chance kwa FC Porto suhabwa amahirwe Porto El Dragao ni ikipe igorana cyane yatsinzwe umukino ubanza muri Europa League birumvikana ko nayo iraza ishora kugira ngo irebe yuko yabona intsinzi ni match zaba ku wa kane ni Europa League ku cyumweru azasura Aston Villa dafite kapiteni we Aston Villa izakina ku munsi w'ejo na Bayern Munich urumva azakina ku wa kane anagaruka i deplace agiye Birmingham ariko Birmingham amaze atari kure ya Manchester ni hagati mu Bwongereza azava hariya mu majyaruguru agiye kuyisura ikipe ya Aston Villa imeze neza naga ari ikipe mbi mu ntangiriro za sezon zisizwe umukino umwe wa Arsenal inganya n'ejo na Ipswich indi mikino ine barayitsinze urumva ko ni ikipe iri kuri form zayo Izi match ebyiri impamvu tuvuga ngo biragoye nuko hagati yayo na match ya Brentford bazakira tariki 19 z'ukwezi kwa 10 harimo hafi ibyumweru bibiri bya international break. Nero bati attention izi reziri tutazibonye. Biragoye sezi yarokoka za break. Ko ni iyi ni break ebyiri agiye muri break mu byukuri ari ku cyokezo kariyo mu kwezi kwa 9 ari ku cyokezo abaza gutsinga na Liverpool bitatu nubagiye nago byoroshye reka turebe wenda ko n'izindi yahijyamo nda atari kuri pressure ikomeye cyane so nibyo rero kuri the Red Devils n'uyu mugabo akaba ari Erik ten Hag rezilita zikomeje kuba iyanga tunibutsa abantu ko mukino banza FC 20 muri ariko na baratifasha ese 20 uzuko yanganyije nawo cyane kamwishyuye se kamwishyuye rezilita nzima afite no gutsinda akipe ya Bransley muri Bransley anyagiye 7 cyago 7 muri recap aho yabonye na qualification bari muvugira aragifasha nabo reka tuve kuri Manchester United na Erik ten Hag twinjire aha muri iri rushanwa